Reka dusenga Imana. Mana turagushima. Izina ryawe ni ryubahwe ubwami bwawe bose. Tugushimiye kuri Imana idukunda kandi tugushimiye kuri Imana ifite umugambi mwiza kuri twebwe. Ngushimiye ko nta Mana yakubwiye. Nabashije kumenya ariko icyo nzi cyo nuko turi mu nzu ya data hari abo nzi hari nabo ntabashije kumenya ariko turi mu nzu ya data ndagira ngo twihute bampaye urufunguzo kandi urufunguzo ni akantu gatoya gusa urafungura gusa nyine minota ntabwo urufunguzo rujya rurenza gufungura ntabwo bijya birenza iminota myinshi kandi urufunguzo rugira akamaro nirwo ruradushoboza cyangwa ruratubashisha kwinjira mu bigize Imana yaduteguriye twihute tujye mu ijuru Timoteyo sinzi impamvu uyu munsi nagerageje gushaka irindi jambo Imana iri jambo ryanje ngo ngerageza gushaka irindi ngo ndireke ariko biranga ndagira ngo menyeshe Kristo abantu muri ino minsi bihishwa amaso yabo barimo baratekereza ibihe turimo nagiye muri Daniyeli mubaza iby'iyi minsi Daniyeli ngo yeretswe iby'iminsi y'imperuka yerekwa iherezo ry'ibintu araryerekwa rwose araribona nuko barangije abaza uwamwerekaga ngo aramubwira ngo iherezo ryabyo ni irihe Daniyeli aramubwira ngo benshi bazezwa bazatunganywa nibarangiza bace hehe bace mu ruganda bwo rero ntabwo bitangaje ko abakristo muri ino minsi dufite intambara n'ibigeragezo turimo guca mu ruganda mbwirira mwene se ngo turimo guca mu ruganda kandi ikibazo abantu barimo kwanga guca mu ruganda ababwirije abantu bababwirije sinzi ukuntu ijambo ry'imana abantu muri ino minsi barigoretse abarokore bakizwa bazi ko gukizwa ari umugenga bagakizwa bazi ko gukizwa ari amazu n'amamodoka n'abagore n'abagabo beza noneho niyo mpamvu muri ino minsi abantu bacitse intege bakaba basubiye inyuma nyamara gukizwa n'urugando turi kumwe barokore abo turi kumwe duhereze Yesu icyubahiro ndagira ngo imitima yanyu ikomere imitima yanyu yongere ikomere mumenye ko mu minsi y'imperuka abantu bazezwa bagacishwa mu ruganda nunyura mu ruganda rwo kubura minerivare y'abantu wumve ko ari uruganda niwarangiza iyo uri mu ruganda Imana irimo igucura ntabwo ubaze umucuzi ngo urimo urancura gute ahubwo umucuzi agucura uko yagambiriye kugira gute kugucura ntabwo umubumbyi ashobora gukora ikosa ryo kujya kubaza ibumba ngo nkubumbe nte ntabwo ikosa umubumbyi arikora ahubwo afata ibumba rimwe na rimwe yaba yabumbye ikintu akabona kiragoramye yarangiza akongera akagihombura akagisenya burundu akongera agafata ibumba akongera akarikubita turi kumwe akongera agafata ibumba agafata igiti ntabwo nzi ko niba abantu mwese mwaragira amahirwe yo kujya mu nganzo naho bacukura ibumba warangiza ugafata igiti ugakubita ibumba kugira ngo rinoge utuntu twose turimo tugire gute tunoge ibumba iyo rimashe
yarishe kunoga ararifata akarishyira ku kameza cyangwa ahantu yageneye akenshi haba hameze nk'igiti agatangira kabumba ikibumba nagira gute Mana y'amahoro idusure ntabwo ikibazo ari uko wabuze minerivare y'abantu aho ubwemere uce mu ruganda ikibazo ntagaruka uko abana bananiwe kwiga ca mu ruganda neza nanugaruka wabuze amafaranga yo kwishyura inzu ushobora kuba ubabaye ngiye mbabaye kukurusha wenda maze amezi atatu ntayishyura kandi ni mama pasteur ntabwo ari ikibazo rero ahubwo ikibazo turimo turanyura mu ruganda gute Yesu nashimye ushobora kuba Imana irimo kukunyuza mu ruganda rw'uburwayi nibyo ariko wibuke ko atari we wa mbere urimo kunyura mu ruganda amategeko y'urugamba Abisiraheli bageze I Kanani bagiye kwinjirayo bageze I Yeriko barababwiye ngo mu mategeko y'urugamba tugiye kuzenguruka kandi turazenguruka dusakuza rata ariko yababwiye umukozi w'Imana yarababwiye ngo turazenguruka bucece nta umwe wumvikanishije ijwi rye ikibazo dufite muri ino minsi abarokore turimo turasakuza kandi mu mategeko y'urugamba tugomba kuzenguruka bucece abanyarwanda kera bajyaga bavuga umugani w'ikinyarwanda bakavuga ngo inganyiriza cyane iganyira n'uwihima Abisiraheli baragiye barazenguruka umunsi wa mbere bazenguruka nta uvugisha undi nta ureba ku wundi icyo bapfa nuko barimo kuzenguruka niba azenguruka atambitse ibirenge ibyo biramureba niba azenguruka ahumirije ibyo biramureba icyo bapfa nuko bagomba kuzenguruka bose bucece barangiza bagasubira hehe bagasubira mu ngando umunsi wa mbere umunsi wa kabiri bakazenguruka bucece umunsi wa gatatu bakazenguruka bucece mpaka bagejeje iminsi ingahe iminsi irindwi none uzengurutse rimwe uratangiye uvugisha induru Mana y'amahoro idusure ndagira ngo bamenyeshe ko turi mu minsi y'imperuka iminsi igoye umugenzi uwo ari we wese kandi iyi minsi Daniyeli yerekwa yareretswe aramubwira marayika wamwerekaga aramubwira ngo bazanyura mu ruganda benshi bazatunganywa bazezwa nibarangiza banyure hehe banyure mu ruganda baroko murashaka kuzajya mu ijoro mutanyuze mu ruganda ahantu bibere kose ahantu biruhirije umugenzi ni uko tutajya dusoma ibyanditswe neza rimwe na rimwe twanabisoma tugashaka kubisobanura bijyanye n'ubwenge bwacu buriya ntabwo njya nkora ikosa ryo gusoma ijambo muri aya mavanjiri ya Matayo Mariko Luka na Yohana murayabona akenshi aba bagabo nubwo banditse ibi byandikwa cyangwa banditse aya mavanjiri ariko bayasobanuye mu buryo butandukanye murabizi murabinyemerera bakozi b'Imana bayasobanuye mu buryo butandukanye ukuntu Luka yavuze n'ukuntu Matayo yavuze iyo ubisomye rimwe na rimwe usanga bihabanye iyo tugiye kubisobanura rero tutabanjije gukora ubushakashatsi nibwo uzasanga tuyoba cyangwa tukayobya abantu Mana y'amahoro idusure na cyane ko aba bagabo ntabwo bagiriwe amahirwe yo kwegera Kristo kimwe hari abamubaga mu gituza bivuze ngo nta jambo na rimwe ryigeze ribasoma urambwira ngo ukuntu Yohana yumvishije ijambo rya Yesu niko abandi bantu batari bamuri hafi cyangwa babisobanuriwe bazabyandika kimwe na Yohana Mana y'amahoro idusure twigire mu ijambo ry'Imana ni urufunguzo ntago nindira umuyobozi wa gahunda na cyane ko muri ino minsi ndi mu gihe cyo kwigira kwiga ijambo ry'Imana barakore batinze muri ino minsi barakore byabacanze barakore baribaza ibyo gukorera Imana ariko ndagira ngo mbabwire ya yindi bababwiye niyo yo ahubwo nuko turimo kunyura hehe turimo kunyura mu ruganda Mana y'amahoro idusure Timoteyo wa kabiri
n'ibice bitatu ntago ndisobanuraho cyane turahera ku murongo wa mbere ubuhe n'ibiri buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka ndagira ngo mbibutse n'ubwo mwigeze kubimenya umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya kuko abantu bazaba bikunda bakunda impeshyo birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima batarabera badakunda n'abaho batuzura babeserana batirinda bagira urugomo bakunda ibyiza badakunda ibyiza bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako abameze batyo ujye batera umugongo subire murimo nawe subiza ya maso twongere dusome ubuhe n'ibere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushye kuko abantu bazaba bikunda bakunda impeshyo birarira bibona batukana batumvira ababyeyi babo indashima batarabera badakunda n'ababo batuzura babeserana batirinda bagira urugomo bakunda ibyiza aho gukunda Imana bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako abameze batyo ujye batera umugongo mana sobanurira ijambo kuko ni ryawe kandi ndagushimye kuko ari wowe warimpaye ngaho nirifashe imitima y'ubwoko mu izina rya Yesu amen mugaragu w'Imana Pawulo yerekwa imisi y'imperuka reka ne kubabeshya kera ngikizwa iri jambo najyaga ndisoma narisoma nkumva ibibihe ntituzabigeramo kuko iyo nabonaga urukundo abana b'Imana babaga bafite nkabona ubu mwitorero ryari ryunze nasomye ijambo muri Danieli rintera kwibaza Danieli yaravuze aravuga ngo imbaraga z'abera zizamenagurwa ndagira ngo mbaze abayobozi banjye cyangwa abashumba icyanga bene data bakozi b'Imana dusangiye gukora umurimo w'Imana imbaraga z'abera zizamenagurwa imbaraga z'abera ntabwo zirimo kumenagurwa imbaraga z'abera ntabwo zirimo kumenagurwa Imana y'amahoro idusure Daniyeli yerekwa imisi y'imperuka nafashe mu gihe cya kera mbisanisha ubuhanuzi bwo mu gihe cya kera busanisha n'ubuhanuzi bwa Pawulo kuko ubu nabwo n'ubuhanuzi Pawulo yahanuye mbusanisha n'ubuhanuzi bwo muri Daniyeli Daniyeli we yerekwa ngo yeretwe imbaraga z'abera zizabanza zikagira gute zikamenagurwa kumenagurwa n'ukuri n'ukukuntu abana b'Imana harimo kuza ibintu bituma badahuza kandi biturutse kuri Shitani Yesu nashimwe kudahuza kw'abana b'Imana birimo guturuka kuri Shitani kuko nitwunga ubumwe nasomye ijambo riri muri Matayo ryambwiye ngo ababiri nibagira umwete wo kugira icyo basaba data azabumva ari mu ijuru ariko niba mvuze ngo tugire icyo dusaba duhuze umutima duhaguruka ari cyo tugiye gusaba Imana y'amahoro iturengere Pawulo nawe arahanura abwira Timoteyo amubwira ukuntu mu minsi y'imperuka bizaba bimeze aravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaba hariho ibihe bigize gute birushye reka mbabwire keretse umurokore nako simuzi abari insobe abari igikara abafite akazi abari umushomeri icyo nzi ko nuko twinjiye mu bihe bigira gute birushye buri wese umubwiye ukamuzana ahangaha ngo navuge uko yumva ahagaze n'ibihari uko bimumereye buri wese yataha yifashe ku mutwe avuga ati niririraga burya se no kwa mushumba ni kuri ya bimeze
nuko turi mu bihe bigira gute turi mu bihe birushye ijuru reka mbabwire njyewe naho ibindi byose byabura naho ibindi byose byabura ariko nkazabona ubugingo buhoraho kuko ubugingo nasanze buhenze ubugingo nasanze buhenze isuzu nibyo urarwaye mana yacu ibasha kugukiza kandi basha no kukurindira mu burwayi ikakwese kagucyura si kibazo gutaho ahubwo ikibazo weshejwe ute ukiyute iherezo ryawe nirihe si kibazo gukena na Lazaro yarapfuye imbwa zimurigata mu bisebe ntago Lazaro yagiye yarabaye umukire si yapfuye Lazaro si yapfuye rata kandi imbwa arizo ngo zari inshuti ze zimurigata mu bisebe kandi apfana ubukene bwe icyo kivuze abakobwa bahita bagwa narababwiye ngo abakobwa mwese ntabwo Yesu azagaruka mwese mwararongoka byemera gukiranirwa kwacu turakwemera nta wundi wundi tukutwerera ni twebwe twakoze ibyaha kandi ijambo ryawe rirambwira ngo ubugingo bukora ibyaha nibwo buzapfa nyemerera wese umuntu wese utunganye umuntu wese uboneze umuntu wese ukurikije uko arema kubwira kumweza mu mutima hari abakoze ibyaha by'inyongobeza bukingo hari n'abakoze ibindi byaha bya rutura twita ko bikomeye ariko ijambo ryawe ryarambwiye ngo uzakiranuka mu icyenda kica rimwe nguwo nguwo mu bwami bw'ijuru azaba mutoya rwose nyemerera utweze nyemerera utuboneze agaragara mu gihugu gito igihugu cy'umushumba wa Patimosi umubabarire ariko mbabarira shyikira ubwiza bwawe kuko natuje ngaho tugire
ubasha kwatuza umunwa Yeah.